Mumeze mute. Ngamaze iminsi ntababona nkubonereka nze mbatere yambo turebe ukuntu muba mumeze. Nanjye ndaho ndi mu bihugu by'amahanga mbuye iwacu. Ndabona mwese mwa ego dumba urashaka kunzanira amatiku hano nanone yemeze neza. Ibihugu byanyu ntabyo nakunze, numva nshaka kongera nkitahira rwose. Wowe nagomba muri Amerika ngabo aravuze ngo kinyusi usigaye wibera muri Amerika wapi? Ntabwo mba muri Amerika, nikumva neza se cyangwa harimo ikibazo? Niba mutari kunyumva mumbwire. Koreka nambara kari nihete nabonye mujya munyuzamo ijisho. Iyo nitwaye bisanzwe. Hari umuji witwa Bishanya. Bishanya yakoze indirimbo. Ndayumva ndayikunda. Iyo ndirimbo yakozwe n'uwitwa Holy Beat ni umuproducer wa mbere mu Rwanda. Ndi live kuri Instagram. Holy Beat ni umuproducer wa mbere mu Rwanda. Izi nka gasuku. Nsigaye nsanga na muji. Oramji yashyizeho imisatsi mbona ntagasa asa nk'umukoropesho wa kizungu. Holy Beat niwe muntu wa mbere wankoreye indirimbo mu bintu bitapanzwe. Ibaze ko Holy Beat yankoreye kanakire dumba, ariko dumba amagambo makeya, sibyo? Holy Beat yankoreye indirimbo nyinshi ariko azinkorera mu bintu bitunguranye. Ibaze ko yankoreye nta kibazo. Oya nanone banza ucire, genda wibyo ugaruke. Oya umva buri muri Amerika ibihugu dukora ibintu dushaka. Ibyo bintu byaba byo mu Rwanda ko umuntu agomba kubanza gukora ngo si doing ngo mva mu zuba nyine uri kundira se sembe ariko uzi kuba ndari kuvuga ku muntu witwa Holy Beat. Holy Beat muvuze mbikuye kuwitwa Bishanya. Beat ni umuntu wa mbere wankoreye indirimbo nziza ariko akajya zinkorera bitunguranye kabisa. Holy Beat ntabwo aba muri Canada. Ashobora kuba yaragiye muri Canada gusa icyo nicyo ntabwo kiba mu Rwanda. Hari umuntu wanditse ngo ndasa n'ivoka. Abana na Safi muri wa mujyi wa ba Safi babamo. Urumva ko ariko ari ahantu Holy Beat ararenze. Ndagira ngo ubwire ukuntu impano ari ikintu gitangaje. Holy Beat sinigeze na rimwe mufata nk'umuproducer mprefera, ariko kwa kundi mba n'amagara producer n'ababuze nagiraga gutya bwa nyuma nkamagara Holy Beat. Holy Beat agahita anyitaba. Yamara kunyitaba nkagenda bwa mbere mwitaba twarese anyitaba. Abandi bose bari baryamye ko nahamagara mu masaha akuze. Holy Beat yakorera indirimbo ivuga ngo nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ariko wayikoze? Abandi boys barayumva. Bari bamaze gutandukana na Safi nyine nizo na Hambo. Bari mu mazi abira. Barangije bahita bagwamo duhamagara na Riderman azamo indirimbo iba hit kabisa, indirimbo nini cyane. Bukeye ndongera mpamagara abandi ba producer bose ndababura nza kugwa kuri Holy Beat nanone ahita nkorera block. Ukirimo uravuga ibyo ngibyo urakomeza ubivuge, reka mbanze nkubwira akantu. Banza ubuhanagura iminwa uve no muri dushe nyine nagusa neza.
kamugira kanu ukiri mu ravuga ibyo ngibi Dekati na Godfather bavuze ngo hari beef ikomeye ngo hagati ya Portugaleri n'umuhungu witwa Roscana ngo Godfather ngo gnuza ngo yashaka gutumita ngo Portugaleri yashaka gutumita Roscana ngo Roscana aramwima komeza twakomeje Gorotskana yimye ko kigayere na gatwimba. Ukabutayema matiku ugahita wiko. Oya asaba meza ngoma. Njye urangira ibintu bya hori beat twikomereye. Kuki batari barambiye ko? Kuki batari barambiye ko na Roskana ya kujoyina. Cyo nakubwira mufiti tipe bro. Eh 155 na garaga fukimvugwa rimwe. Koko Otsma we are elevating Otsma Juno what are you see Juno we are Juno yaje kwijyamo ari remix kunde irandi mbo ndayumvise mu kanya ni nayo nyongoje kujya live reka ndayumvise nibuka ko ndu musani bura igihe kinini nagomba kugibuka kazo kuno wibereho ukuno ukuru wibereho bamugaye no badekati nguguma wisetsatsa burimo urashaka urukundo rw'abantu nguza ngo kuturayo ngo twamake wisetsatsa ngurashaka urashaka urukundo urashaka ko tugukunda makubera uzi gusika ngo ufite smile nziza ngo ufite dimpo nk'iyanje ariko ngende mu bahanzi bake baseka amasara agasesekara mugiye mundeka nisekeresha akureke wisekeresha ibyo bitima bibi byanyu ngo barakubwiye ufite ngo akagafoseti nk'aka dumba ngo wirirwe useka ngo babimbwiye ndabizi ko narakavukanye ntago nakagize nkuze ndabona nicaye mu kazuba uburanga bwanjye ntago buri gutamuruka neza none se kuki utaje muri Rwanda Day narindwaye cyane warakize se ndi muri stage za nyuma Gasuku ari hehe gasuku nari mubonye none nawe naze tumushyire hatubwire gasuku navuze ko kigayeri ubu ngubu bagiye kuza ararakaye uvuga ko kigayeri jambo rimwe kasuku ayitararakaye gasuku bashobora kuba bamupe ariko anza gayeri wa mugani hari abantu bishyura simbi da kandi baba muri Amerika yasigaye mu Rwanda gayeri yasigaye Kigali twari dufite akazi kenshi urumva twara kagabanye ariko nange hari igihe mbona ukuntu abantu bamuvuga ibintu buni gusa ariko none iyo buzanye ibi by'abatinganye n'ibintu byo guhuza ibi bitsina bihu abantu bahuza wambabari ukashyiraho kasuku wambabari ugashyiraho kasuku tukaba batatinga ni bari kutwo kasuku ariho wambabari ukashyiraho gisquiza ariho ariko abantu babikorera hano kandebe tibyirebwire uwo mutepe n'umudije aze hano tubanze tuvuge boss we yumva ntago yigeze ari requesting ntago ugomba gufu requesting areba kanda hariya hejuru hari brucemelodie uraza kureba urabona mizi na kasuku abari twe turi requesting noneho gira ahantu hahita plus ariko ubu ngubu bashobora kuba ari mu kazi kutazi tw'amaboko kuza cyabi kibazo naza araza nataza byihorere mwihorere ariko ubu ngubu ndabizi ko ibyo arimo byose arimo ariruka singuwo Singo yeskiza mpanga cyogere mu buhoro muri gukara buduki cyogere mu buhoro ngira ndi gukora ku munwa ngira ndi mo nikora ku munwa wari uri kurya dumba buri ari ibintu wakinisha nibyo utakinisha n'ibyo cyogere mu nkuba oya ibintu nakubwiye ngo ushobora gukinisha nibyo utakinisha ni ibiki ntakinisha
kubyuka mu gitondo utarajya mu biti ukabyuka uvuga gaheri naka ntabwo kasuku ahubwo ngiye kugukuraho ikizere nari naraguhaye kuko uribuka bya bintu wambwiye kuri Scovia Scovia ngumva ngo udakuna ibintu bya Scovia ngo nuko ngo avuga ngo bimeze uko ngo navuga ko batubwiye urumva noneho urimo kwisubiramo kubera nanye navuze ati bavuze ngo ese abo ni bahandi ni bahandi tugeze ahantu heza Descartes na Godfather Descartes ntabwo yavuga ibyo bintu ndabizi neza katabivuga inde Descartes ntabwo yavuga ngo ibyo bintu ibyo wavuze nyine reka mbigushakire oya byihoreje melodie can be oya can be back yes urabona ubuzima bwo muri Washington DC bwari bugoye cyane agiye kuduhabya dumba ntabwo yabasha kwipevera icyumba icyumba muri Washington DC cyari kiri ku madorari 750 mu ijoro rimwe dumba ariko ubuzima ngo hari ngo bwari buhenze nange niko byumvise urabona ukuntu kasuku ari umuhanga kasuku kuni kirumira habiri kubera yumvisemo umushuti we magara Descartes ko ari we ibintu yabivuze ubu ibintu byose bigaruriye kuri njyewe arimo navuga icyumba cyananiye amahane kaskwera ama uzimambuze hamwe uzimambu nuko nahise nibuka ko hano haba rutuma ibyo twa twaje kuri codinga ibaze kanye kuri codinga akakumva wenda nkawe ibyo bintu urimo uravuga bavuga umukiri gayeri ariko mujye mureka sha mujye mureka biri codingirere gubukeneye biri codinga nta kibazo ikibazo nuko ari coding ibintu nange ndimo barimo barakubye umuki ariko umuntu nabonye bigiye byayobeye noneho ni skype uziko skype yakuvuze nabi nawe oya ariko se sha ako du umva nk'abantu bumubwira n'ukuri yakumva nk'abantu bumubwira n'ukuri kw'Imana noneho kuri live ya melodie ukajya kuvuga abantu nkabo ngaho skype melodie nuri umufana wa skype oya Melodie nakaguhereza itakubwiraho. Ese ndamufana yaririmbye yinde? Ye fana abantu bakuri ibintu bifatika. Ariko wowe mwamenya makuru ibiri kubera Dubai Melodie. Ambasade y'u Rwanda muri Dubai ihizishyira babihemu hanze. Babihemu. Bakoze iki? Nuko bavuga ngo hari abantu bajyaga bagenda hari muri Dubai bakigundira udufaranga tw'abantu babwira ngo bazaboherereza imizigo ngo basaba abantu ngo jyewe mufite cargo ngo jyewe ngo mfite ibiki umva hari abaje tujya duhura noneho ariko ngo ntwaza ngo kano kaziko urakoze cyane ntabwo bagirane nange barambira ngo mbatwaze utuziko nabo ngabo akaziko kawe kari miki abantu bagera mu munani ndaya ntacyo bazikozeho zo inda aya ziba zigiye kugurisha hari urumba ibyo ntago biragerwaho bavuze ibisamo uwo munsi baze hagurukiye oya njenge abaje bajya bantangaza no umuntu gutega mutanaziranye me ngo ntwaza akakazi ngo kamuze ubu ngiye gutwara ibintu ntazi kintu no kirira akabazo gihari urabivuze neza uzu mukobwa yakagukubita nkako kazi ngo ugasanga yashyizemo n'ibindi bintu bya magi akubwira ngo bijya bigiye njenge cyangwa n'ibindi urumva wowe ufasha umuntu utazi hari kandi disi hari abantu bamufasha tu hari umuntu ukubinjwa gatuka kamutwaza utazi ibintu twaye byarimye twaye kokayine murimo kokayine ugasanga utwaye kokayine utagaske ni gute wabwira polisi y'u Rwanda ngo akaboro ngo saka agera kuri airport ukagera kuri airport bakazana zambwa steak oya imbwa ubundi bapfa kuyegereza igikapu cyawe yagisamye kare wabonye imbwa ikoresha umunwa ariko wagira ngo ikoresha intoki taha aha ahubwo banarwana urabona ukuntu melodie asigasa na emi mwana oya melodie yakuyeho direde ariko se wabonye emi ko asigaye asa neza wa mugane na direde wabonye Urasekeye iki? Dumba, wowe Madrid yose mpamvu ubona asa neza. Turabizi ko ari ikibazo cy'uko utagira umusatsi. Buri kintu utagira ugikunda cyane. Shahu wanga M. Oya. Ubu yagize
yagize dread watinye urumva utinye cyane tinye imisatsi no ahubwo se kuki mucinje ibintu byose ubu ntinye imisatsi urumva watinye cyane ziriya bazita inweri ezira umuntu azitaho mugero runaka akazazikuraho buriya umva emi ndabizi ko ndi kumwe n'abanzi bawe kasuka arakwanga bruce rugara kwanga umva dumba wi abo bana nuka jo neza muri ubwo buryo shabongera ngo ndabanzi babo nako babaza umuntu ukoze imyaka n'imyaka kugihe ukunda amatiko dumba abashaka gutuzana muri iyo butiku bwa bana ngo babye ku gitondo bajye kuri YouTube bavuge nanjye nze mvuge hari umuntu nashobora gusubiza dumba jyo bimenya hari umuntu nashobora ubwo melodie aramutse agiye akamvuga kuri YouTube mbyuka mu gitondo mukorera ibiganiro bibiri double Bruce, kaganiro ka kasuku ya postings arimo ararwana n'abana ngo baburi kantu afite beef itewe ngo ya buri kantu na kasuku. Oya bye. Aho ngabana bakumva se ngubwire. Njewe nuko muri nyinshi maze kugera mu gihe n'abagabo basigaye bameze nyine kwa kundi nabo basigaye bavuga ngo subiramo ibintu wavuze. Ariko ubundi ibyo bintu bimenyereye kubari n'abategarugori nibo batera izo si nabwo premiere oya ese ntago baza bari hita ubu ngubu bari ku bande kasuka arabaza kasuka ni bande bari hita harimo abantu bari kubwira ngo subira n'ibintu wavuze bisubiremo bahanahura bakarwanisha kamambiri abantu nzi bagezweho kwari ntuza kwari ateta na zenda ese melodie yes umuntu bidasha dibu yahoze ari inshuti yawe mbabarire ntuvuge nabi shadibu shadibu ko yahoze ari inshuti yawe ibyanjye birahita birangirira ukamwara ngiye munakorana n'imishinga myinshi buriya nta kuntu wamubwira akagarura ubwenge ku gihe urumva sinamenye ko bwahavuye ariko niba bwaranahavuye ubwo yumviyeho none se bikwiye kunyura muri njye bahane melodie uzumuntu bita udumbo wanguwo niwo bashuka bro baragera bakamuhamagara bakamubuza kujya mu kazi bakamuririra shadi asigavuga arira akarira ngo abantu baramwanga Austin yaramuhemuki urumva iyo umuntu atangiye kwivanga ni wigira umwana mwiza ukunda amatiku oya ariko iyo umuntu atangiye kwivanga mu bibazo by'ababyeyi nawe ushaka kuba umwe muri bo urakoze cyane nuwo dumba rero yarahemukiwe wazo wahemukiye undi n'uwahemukiye undi none se njye niba narumvise ijoro dumba arimo ararira ngo ni ukuri ngo yikeme imajini umuntu ugitse kuririmba umuntu ugitse ariko nuko dufata ajya ashaka kuvuga umuhanzi noneho agashaka kugerageza kuririmba akaririmba uwo muhanzi yakoze ngo abasabira ngo buri zose zitangira ngo ugiye kurira ngo yaba ngo ndayibagiwe ngo dufata